Ndizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro mbahaye ikaze mu nkuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi ku munsi. Ayo mashusho n'amafoto mubona ni ibya Prince Kid Ishimwe Dieudonné umaze iminsi mike agejejwe imageragere nyuma yaho urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro rwanzuye ko afungwa iminsi 30 y'agateganyo. Prince Kid yarahindutse abamuheruka aburanira ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro yambaye ikote afite umusatsi w'amawaves cyangwa umusatsi uryamye ku mutwe yambaye inkweto ziciye bugufi kandi ubona ari smart bitandukanye nuko uyu munsi twamubonye. Prince Kid uyu munsi yitabye urukiko yambaye impuzankano y'iroza iranga imfungwa n'abagororwa, yambaye agapfukamunwa k'umukara, umusatsi wogoshe, yambaye ikabutura ndetse n'inkweto za Air Jordan. Ubwo uyu musore yageraga ahabereye iburanisha, dore ko yajuririye icyemezo yafatiwe n'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, wabonye ko yagowe no gusohoka mu modoka bitewe n'umubare w'itangazamakuru byari biri ahari kubera iburanisha. Ku munsi w'ejo hashize, Iradukunda Elsa yararekuwe nyuma yaho urukiko rwanzuye ko ubushinjacyaha bwasanze dosiye ya Iradukunda Elsa badakwiye gukomeza kuyikurikirana. Uyu munsi Kid akaba nawe yaburanye ku bijyanye no kujurira icyemezo urukiko rw'ibanze cyafashe cyangwa rwafashe rumuhamya ko akwiye gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Rero uyu munsi cyangwa reka tuganire ku bintu byavugiwe mu rubanza rwabereye mu muhezo ndetse n'amakuru yandi acicikana ku mbuga nkoranyambaga ajyanye n'ifungwa n'ifungurwa ry'uyu Prince Kid, dore ko aho bigeze ubu benshi mu bakunzi be, abakunzi ba Prince Kid bari kumusengera bifuza ko uyu mwana w'umuhungu yahabwa ubutabera akarekurwa agakurikiranwa ari hanze. Gusa dosiye ye nk'uko byakunzwe kuvugwa ni dosiye iremereye, ariko kandi na mvura idahita na dosiye ziremereye benezo bashobora gukurikiranwa bari hanze kuko ibyo byose amategeko arabiteganya. Uyu munsi rero ni ibiki byavugiwe mu rubanza, dore ko rwamaze hafi isaha imwe ishyira isaha imwe n'igice, kuko ahagana ku isaha 3 iburanisha ryari ritangiye. Prince Kid abwira umucamanza impamvu yanditse asaba ko ubujurire bwe bwahabwa agaciro ndetse anerekana ibyashingirwaho kugira ngo Prince Kid abe yarekurwa. Sibye nibyo kandi ubushinjacyaha bwo mu mpaka zamaze igihe kirekire n'ubundi bwari bugihagaze ku busabe bwabo buvuga ko Prince Kid bifuza ko yafungwa yakomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo ku bw'impamvu zisa nizo bari batangaje ubwo Prince Kid yaburaniraga mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Hari ikintu ngira ngo abantu mwumve, kugeza uyu munsi iyi ni inshuro ya 3 ishyira iya 4 Prince Kid yitabye urukiko. Namutanga buhamya mubo abantu bakunze kugaruka ku mbuga nkoranyambaga wari wagaragara mu rukiko, abe Miss Muheto, abe Akariza Hope cyangwa n'abandi bakobwa baba bashinja Prince Kid kubakorera ihohotera mu bihe bitandukanye. Ariko kandi nanone Miss Muheto
ndetse na kariza hope ni bimwe mu bya Prince Kid yashingiyeho yisunga yiyambaza urukiko rwisumbe rwa Nyarugenge arusaba ko rwamufasha rukaburanisha ubujurire bwe kuko hari byatemera yahamijwe n'urukiko rwibanze rwa Kicukiro ndetse usibye no kutemera nibyo ngibyo hakaba hari n'ibindi byinshi Prince Kid atemeranywaho n'ubushinjacyaha na n'ubu kimusabira ko akwiye gufungwa iminsi 30 y'agateganyo muti bihagaze bite munabizi ko ubwo hasomwaga umwanzuro Prince Kid urukiko rukanzura ko afungwa iminsi 30 y'agateganyo umucamanza yari yavuze ko Prince Kid icyaha ashinjwa cyo gusambanya akariza hope yabanje kumuha ibisinisha ndetse n'ibyo byabwenge nabimenyetso bihari bihagije kandi bifatika byemeza ko iki cyaha yagikoze icyo gihe kandi ubushinjacyaha mu byo ku ruhande rwabo berekanye bavuze ko Prince Kid hari ubutumwa yandikiye Muheto ndetse anamuhamagara kuri telefone mu masaha akuze y'ijoro amusaba ibyo yamusabaga nago ndabisubiramo rero urebye mu maka zamaze hafi isaha imwe isiri isaha imwe n'igice ibyo byose nibyo byavugwagaho kuko Prince Kid mu ngingo zisaga hafi esheshatu yandikiye urukiko rwisumbe rwa Nyarugenge mu bubasha ahabwa n'amategeko izi ngingo zose cyane cyane eshatu zirimo ibyo yashinjwe na kuri akariza hope ndetse no kuri Miss Muheto divine ya Muheto hamwe n'ikijyanye no kuba yatanga ingwate akaba yarekurwa ni bimwe mu byakuruye impaka mu rukiko bituma niburanisha rimara igihe kinini kingana hafi n'isaha imwe n'igice Prince Kid akaba azasomerwa imyanzuro y'urubanza rwe ku itariki eshatu z'ukwezi gutaha kwa gatandatu akaba ariko tuzamenya icyo urukiko ruzanzura ku bujurire Prince Kid yashyikirije urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge hari abatangiye kuvuga ko bafite ibyiringiro n'umutima utuje kandi wishimye bumva ko ishimwe ryo rinashobora kurekurwa kuko hari ibyuho agaragaza kandi ibyo byuho bikaba byarirengagijwe hafatwa umwanzuro wo kuba yafungwa iminsi 30 y'agateganyo kuri ubu hakibazwa niba urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruzemera ingwate yaba iy'amafaranga umutungo utimukanwa ndetse n'uwakwishingira Prince Kid mu butabera Prince Kid yagaragaje hamwe n'uruhande rumwunganira uru rukiko rushobora kumushingiraho akaba yafungurwa cyangwa ko ibyuho nibyirengagijwe Prince Kid hamwe n'umwunganira mu mategeko beretse uru rukiko n'uyu munsi baneretse urukiko baburana nabyo byaha amahirwe Prince Kid yo kuba yafungurwa agakurikiranwa ari hanze kuko ibyo byose birashoboka kuko hari byinshi bitarabasha gusobanuka muri ino dosiye y'uyu Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid sibyo gusa kuko na Happiness mwakunze kumva bivugwa ko Prince Kid yatse inshuti divine Muheto na n'ubu mu rukiko nago irabasha gusobanurwa
no gusobanuka ngo hamenyekane icyo happiness ari cyo ndetse nicyo Prince Kid yabwiye gacuti divine Muheto amubwira ko amwifuzaho happiness ndetse nibindi bitandukanye mwagiye mwumva muri audio yagiye hanze mu bihe byatambutse ubwo uyu mwana w'umusore yatabwaga muri yombi mu kwezi kwa kane mu mera zako sinibyo gusa kandi usibye ni happiness cyangwa nibindi byinshi biba biri kuvugwa hategerejwe kuzamenya nubwo bigoye abatanga buhamya bashinja Prince Kid n'abamushinjura ndetse nibyo uruhande rwa Prince Kid babona ko ari byo bikwiye kubarenganura uyu munsi rero Prince Kid yitabaga urukiko wabonaga ko atuje nubwo yari afite confidence mu by'ukuri ariko wabonaga ko bisa nk'ibigoye kuri we kandi koko biranagoye cyane ko Prince Kid nubwo yifuje ko ibyavugirwa mu rubanza rwe byajya ku karubanda abantu bose bakabyumva ndetse bakamenya n'ibyo byaha yagirizwa uko byakozwe ndetse n'icyabimuteye hamwe n'abamushinja n'abamushinjura ubona ko Prince Kid n'uyu munsi agifitiye icyizere ubutabera ko yarenganurwa cyane ko nahanga Prince Kid aramutse ahamijwe ko igifungo cyagumaho ashobora n'ubundi kujuririra iki cyemezo mu rukiko rwisumbuye cyangwa mu rukiko ruruta uru rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge uyu munsi ya buraniyemo rero ubwo bivuze ko Prince Kid aramutse atishimiye imyanzuro yahabwa n'ubucamanza ashobora n'ubundi kujurira iki cyemezo urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwafata agakomeza n'ubundi kuburana kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo y'iminsi 30 bijyanye n'ibyaha uyu ishimwe Diedone uzwi nka Prince Kid n'ubundi akurikiranyweho dore ko benshi mumaze kubimenya ndetse no kubimenyera muri rusange mbibutse ko usibye kuba Prince Kid ari imageragere kandi akaba ari gukurikirana ubujurire bwe irushanwa rya Miss Rwanda ryarahagaze ndetse na kampani ye yambuwe ububasha bwo gutegura Miss Rwanda bivuze ko atishimiye n'ubundi iki cyemezo yahabwa n'urukiko rwisumbuye uyu Prince Kid ashobora kwitabaza urukiko rukuru cyangwa akitabaza urukiko rw'ubujurire no gushaka abanyamategeko bakatubwira uko bigenda ariko igihari nuko Prince Kid yifuza ubutabera kandi ubutabera bwatuma arekurwa agakurikiranwa ari hanze ntabwo turamenya niba hari izindi mpamvu zihariye Prince Kid yaba yaratanze usibye ziriya eshatu yanditse ubwo yasabaga ubujurire ariko kandi nanone itariki n'imwe n'itariki eshatu z'ukwezi kwa gatandatu tukamenya byose uko byagenze ndetse n'ibyo Prince Kid yashingiyeho asaba ko yarekurwa ngayo nguko rero reka mbifurize umunsi mwiza ibyavuzwe bye ni byinshi mu rukiko
ariko magingo ya na batangabuhamya na mutangabuhamya wari bagaragara ku rukiko kimwe nkuko na muMISS wari waboneka ku rukiko aje cyangwa yitabajwe mu rubanza rwa Prince Kid bivuze ko urubanza rukiri rubisi nubwo kuri ubu ngubu bisa nkaho urubanza rushyushye kandi abantu benshi bifuza kurukurikirana muri rusange ngayo nguko rero Imana bene kandi bahumugisha ndabakunda bifuza ibyiza naho butaha.